Ruvumbu bijyanye rero nibitego yatsindaga bijyanye n'amakufra bijyanye ni uburyo yafashaga mukuba ku mukino buri munyarwanda wese arabizi kumutakaza n'ubwo umusimbura we byanga bikunda byakumye Rayon Sports mu nkokora mu buryo bw'imikinire ubwo abantu bananyumve neza nshaka kubigira clear ko ibyo yahaniwe yagombaga kubihanirwa ariko nge ndimo ndareba icyo rero mu kibuga ibyo hanze y'ikibuga nako tuni ntabwo ari byo ndiho hanyuma banatakaje mbere gato ya Ojera bagurishije ngo Ojera numwe mu bakinyi navuga ngo ari munsi ya Ruvumbu gato muri Reyo wavuga ngo igihe Ruvumbu byakwanga hari ugiye umukinnyi match mugora imunanira dufite umuwinga wawe ushobora kugutsindira igitego wakubakira igitego wadaranda defense adversaire akayitesha umutwe pakayitsinza igitego Ojera baramutakaza iyo Rayon Sports style yatakaje Essenu izano Taizam Gomez ndetse na Kamara ubyukuri mvuga ko abareyo byibura bari kubona ko Essenu yego ntiyari mwiza cyane w'igitangaza ngo tumuvuge nka babatika wenda rero yatunze ba Bokota n'abandi oya ariko kwari arusha aba bahari n'umuntu ashobora gutsinda ibitego 8 10 muri sezo ukabona yego hari bimugora gukinisha amaguru no mukinyi utsinda ibitego by'umutwe gusa ariko kare akantu ko gupressinga cyo gitego akaba yagisinda ntubwo cyabe cy'umutwe ariko ni igitego nyine ibyo ubona ko abo bakinyi batatu kubaburira rimwe muri zone y'umusatirizi hari cyo byagabanyije ibyo byo nibyo ibura rya Majariwa ndagira ngo manze ngire ni ikibazo cye clear ubwo bijyanane n'iyo information Majariwa yaragize imvune y'agatsinsino kimwe n'abandi bantu bose bagira imvune hanyuma Majariwa amaze kugira iyo mvune y'agatsinsino aravurwa baramubwira ati ko bibaye byiza wabagwa nibyo byatuma yego ni wamara igihe wivuza ariko n'ukiri uzabukize neza arabyanga arabatoya nge bazajya bankorera ibyo bita kine ku mumasa n'ibindi ati ntabwo nzibagisha sawa ntabwo wabaga umuntu atabishaka yego baramumasa aho bigeze atangiye koroherwa agiye mu myitozo bwa mbere yumva akandagiye yumva araribwa abaganga baramubwira bati nta kundi ako kantu k'ububabare uri kumva kashira udakoresheje abantu kuko twibyo twakoze nyine twari tubizi ko hatazabara gusigaramo akantu ko kagutone kubera yuko batakubaza atariko uko ugenda ukina gahoro gahoro bizagenda bishira arabyanga ati ntago nakina okay emeru wagwe rero kuko nubundi ako kantu k'umusonga ni kazashira utabazo ati wa data ngewe ntago bishoboka fine baramwihorera urumva agomba gutangirana na retour ya champion ntiyatangirana nabo ejo bundi rero Rayon Sports igira itya Majari bati mumpa amafaranga tuha amafaranga ati mukampa amafaranga sawa namenye Patrick ese Jari aramubwira ati sasa wowe ngiye gusinya cheque ikintu uri bukore uraza kuri office ugifate ugende nyine ufate ayo mafaranga muri ibyo bintu byose yagoraga Rayon Sports gutyo Rayon Sports yaramuhembaga itanirengagira ko anayikoroga mu bundi buryo kuko uyu ni umugabo bagiye ngo ubundi rero ukuntu imeze iyo umukinnyi Iberi yamaze nko koroherwa gato niyo yaba atari gukina hamwe ati uze ku myitozo wicara urebe imyitozo donc reporting ku kazi ku reporting ku kazi nyina ngabantu barabyumva hari kwa muganga nturembye nturembye uri koroherwa mu byo bita yego ni wajye mu kibuga ariko reporting nyine n'izo zo uhari na match bakina uhari ukumva kugira ngo nyine babone ko n'uburyo gukurikirana babone ko nyine mpamvu tari gukina uri mu kazi n'uburyo tari gukora ariko ubuhari yego ibyo nabyo ntiye reporting yarabyangaga imodoka ikaza gufata abandi wibaze ko nka Nyenda Imana Eric yaravunitse atuye irwamagana ariko buri gitondo ari yaranje kuko imodoka itari bugere irwamagana we agatega akaza agahurira n'abandi i Kigali agera i Remera imodoka ikamufatira i Remera ikamujyana nyine inyura no ku bandi babajyanye mu myitozo arabati ngiye Majari wa ntago nzaza mu myitozo ntagiye gukina barihangana ejo bundi none akora agashya arifata ajya Burundi nta muntu abwiye nta muntu n'umwe bavuganye barangije abirebye abona Rayon Sports nje muri demi finale y'igikombe cy'amahoro ahita abona APR irasezerewe ati ati ya kipe ko yagitwara atanagombaga kuba mari ngakina iki gikombe
nkazagitwaraho ikipe nasohoka muri confederation akazaba taranda kare cyane ko nabufashije mu kugitwara ngakoreshwa nkimurika umwaka umwe nzabansigaje muri reyo agaragara nkazabona uko ngurwa ahamagara ICJ ari Burundi ngo ICJ unajua mimi nimeshapona sasa niko Bujumbura ntumie billet ya kurudi Kigali saizi nimekutana na Dr. Kabisa amesha nifanyia mambo saizi kabisa niko tayari kucheza aramwe ati mbere ya byose byumbwira ngo nkwereze tike y'indege ngo warakize ngo wabonye na nyamuganga wowe urivuza wowe ubundi uri mu kazi ka ekipe ikamenya uko urwaye ikamenya aho ivuza ikamenya uko bimeze iryo ni kosa rya mbere irya kabiri nemere ko wikunze da wowe usohoka igihugu wabibwiye nde urifata ukitora ngo ndagiye ute nta muntu wabwiye nta muntu mwavuganye icya kabiri tike wemererwa zawe zararangiye kuko buri hari ukuntu abana bakenye basinyana amasezerano ekipi ikakubwira ngo tuzajya tugutegera tike ndege wenda ugiye muri vakanse tugutegerewe n'indi wenda kugarura mu kazi ntabwo tugutegera tike ko nitwashyize muri budget ntabwo wagiye muri vakanse ngo tuvuge ngo mwashoje imikino wagiye mu kiruhuko i Burundi noneho turi kukugarura nk'umuntu tugaruye mu kazi cyangwa se wenda wagiye muri gahunda yindi watubwiye wagize nk'ibyago n'urugero ugenda ubitubwiye twagutegera ugiye kubura amafaranga ndabura amafaranga ariko wagiye tubizi none natwe reka tugufashe bera tanze ubundi buryo bushoboka wabwiye nde ujya kugenda iyo biteje ibibazo majariwa nawe ntibazazi Kigali yizanye abatangiye rero guteza ibibazo uyu mupira wacu kuko abakinnyi benshi abantu batanyumva nabi atanyumvana ngiye numuvuga nibyo mu kibuga mujye mumbabarira nyamo nawe n'abantu ushaka kubuza nibi ngiye nibera mu kibuga ibyo mvuga nibyo mu kibuga uyu mupira wacu kwama abakinnyi b'abarundi benshi information hagati yabo nyine barazehererekanye yego kandi abo barundi baba bafite n'izindi nshuti z'abanyarwanda nyine hano z'abanyamukuru communication nyine iroroshye sinakinye sha barundi mu mupira noneho majari wababibwiye bagenzi be nyine b'abarundi bakina mu Rwanda Wasasa ngo ese jware yongo ari kungora ngo banze kunyereza tike ngonze ntiyababwira uko byagenze nyirizi ni kibazo ko giteye yigira mwiza yumvikanisha ko rewe yanze kumuha tike ngo agaruke kandi yaragiye agiye kwivuza kandi ino ibintu nk'ibyo babantu baba bigaruye murajya mupira amo bafana bari birumvikana babashuti nyine bamwe akinyi muri n'abandi batakinyi mu barundi abareyo bati namenye Patrick ibi ni ibiki uri mubiki uba mubiki wa mugani w'umugani uba mubiki uri gukora ibiki baramusarana tamanya ariko ntibumva uruhande rwe babakita ngo majariwa ngo yerekeze ngo kuki atamuzana ngo aruduteze uriya mwana roje ariko ntibumva uruhande rwa majariwa amakosa ya majariwa uwo nawe ni nk'aho yamutakaje na yingira mu bibazo by'abakinnyi situasiyo ya majariwa rero ushatse wayita yisoze katukati isoze yite tubona kujya mu kibuga murabyibuka mbabwira ko Ojera ari muri trans cyangwa se yaje mu Rwanda asinya amasezerano bwa kabiri yarameze nk'umuntu uri kugira ngo yimurike arano ashaka kugenda imburagi adasoza amasezerano urabizi ko batinze no kugaruka bava i Bugande biragorana cyane baza kuganira birakunda ko agenda ariko agira icyasiga muri ekipe ni same situation n'ubundi na majari warimo nuvuga ngo nawe yaje mu Rwanda avuga ngo ikipe ya siporo ni ikipe nziza ushaka gushamo kugira ngo wiyimurike cyangwa se wigurishe ibyo ni byiza kumushyi nta kibazo ariko uyu ukora imburagihe majari wa imvune yagize yari imvune isanzwe tandu ni imvune isanzwe urabizi ko na agugo yarigize we rero ntabwo yashatse ko bamubaga baravuga ati bashaka kumbaga bikangira ingaruka si nyine none ni kipe nshaka gushaka si nyibone kwa ngo nari gukina we yakoba mubaga kwanze none aravuga ati none reka nyereke izikize n'ubundi rimba batambaze ntabwo nakina n'ubundi ntarakira neza reka nyereke izikize nakina urumva ko yikunze ku ruhande rwe agashaka gutanga serivisi muri sport ashaka we gukira atari gukina nyine kugira ngo n'ikipe bari kuvugana yari amaze no kubona ikipe nge amakuru ndafite ko ari ikipe bamaze kuvugana akifuza ari ikiri majariwa ntabwo yaje ngabwire sport situation urani ikintu majariwa ubuyobozi bwa sport n'umushinga ntavuga
ibintu we abikora ku giti cye ntagashaka kuza ngo mugane mwicare mugane akugize cyifuzo cye akubwiye ati bon ngiye nabonye equipe bari kuma yanaya mwamfasha mu kamaririzi leta nkagenda ntanye nzasiga iki niki ibere bunganire abakinnyi baze kureba ikintu bahindura ko kantu ari abantu bagiye inama majari wa kandi tari nziza yo kumubwira ngo reyo ikintu tuyizi ngo korogana bazakurambirwa bakwirukane ugende Patrick arambwita ko abantu ubona turi abantu bitamba mugabe impinja bafata umukinnyi twatanzeho miliyoni 10 tukamusinyisha imyaka 2 tukamurekura gutyo easily nkaho ntacyabaye sina 17 gusa kuko 17 nizo bamwishye ariko arimenye bahaye equipe yo muri Congo yakinnyemo zindezo ugozwa 21 asinya imyaka 2 abatse baba babona twe turabana b'impinja umuntu yaza kigira akara akajya kikora ibintu byose ashaka noneho bikarangira twe dushesha amasezerano tutiteka amafaranga twamwishyuye ubwo urumva ibyo byose majari babikora nkuko ebera bivuga we yumvaga reyo azayikoroga reyikarakara ikagira umujinya ikamuhagarika bikajya mu manza bikaburusaku reyikagira umujinya kambwa ati nibazana yo bazana ariko tuvira hangaha reyara batumba bro nago uzagendera ubuntu nago bushoboka kandi nago uzagenda ku mafaranga make uzagenda twakwima yacu amakuru nanafite majariwa inshuti zawe zibikubwire uku kwezi kwa kabiri niko kwanyu mushobora guhembwa ahubwo Ferwafi kandikirwa imenyeshwa ko wataye akazi justoma hanyuma ntiwongere guhembwa gutangira ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatatu kubera ko ku itariki 15 ibyo mbikubwiye rwose nicyo bita amashira kinyoma izuba riva ibyo mbizi neza uku kwezi niko kwanyu mu majari wa umushahara wa Rayon Sports n'abataragaruka mu kwezi kwa kabiri barahita bandikira Ferwafa afatwe nk'umuntu wataye akazi wahemberwa icyo udakora Espoir ikitegura kugira ingoma yagomba kuza mu myitozo aravuga ati ngiye mu gitondo ndaza mu myitozo umutoza arategereza n'ubuyobozi buraheba ntiyaza mu myitozo bagiye kumufata niba mubona ariko itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri yagomba kuba ari mu myitozo akitozanya n'abandi akitegura match y'ingoma bari bukine n'ikipe ya Etoile bagomba kumushyiramo niba mubona ntiyanavuga ko atarebuze kuboneka ari icyo kintu uko bisanzwe uze ngo n'ubundi Espoir yamutse yanditse avuga ko umukozi we yataye akazi ntabwo yabibeshye kunhari mukazi kibaza nabari nabgahari umvishana ngabuko je yavuze ko batari situation nibazi ngo bimeze bite hakina babwire ariko abantu babarisha nabi ikipe Espoir uko bavuga arayibarisha nabi nawe numukinyi wabagoye harundi wagiye agenda neza Rayon Sports yanabonye n'amafaranga ni rwatubyaye yagiye muri Scoopy kame mu gutakaza kapiteni yego avuga ngo Aimable Nsabimana yaramusimbuye nibyo barakenana na mitima si bibi cyane ariko nyine nago kame mu nyine rwatubyaye nagari na none Nsabimana Aimable harimo kame difference rero ruvuyangure gutakaza rwatubyaye ugatakaza majariwa ugatakaza Ruvumba ugatakaza Ocera ugatakaza Eseno niba regeze ifata abana muri equipe yabo noya nk'uyu musore yitwa Pascal wageze match utari mbi n'ubwaje kugera akantu k'akanoko muri match yageze match nziza uriya mwana kari agapeti gato yabita petit score kageze match nziza pe ariko ni shortage cyangwa se ni ubuki bw'ubwiza bw'abakinnyi navuga ngo bakuru nibitangiye gufata uriya mwana kuko akina mu batoya yego yagiye azana muri Rayon Sports nkuru akugera ubwo abaregira stat ahantu yatangiye kubanzamo bihoraho ubutangiye kugeramo impungenge mwavuga ndya rero icyo ni kimwe kiri kwikoma mu nkokora n'ubundi match atsindaga wabonaga ko zayigoraga mu gihe cyashize ejo rero yawe na opponent utari mwendere cyaye we ni kipe itari idakanyakanya kurumba atsinza ayo magaju kimwe cyamuhire batsinda Etoile cyo kimwe ukabona biragoranye ariko bakakibona ariko ukabona na makipe nyine ari hasi ari hepfo rero Musanze muri iyi sezo ni kipe ikomeye igoranye cyane ni rwose ni kipe abantu utabara kuvuga nuko nyine twe tutagira ibyo kwanga ngo wenda ngo top 4 ariko muri top 4 top 5 irimo ni kipe yamaze kwidistinga yigaragaje amakipe agoye kipe ishobora kuzikagerana kuri penalty na APR mu gikombe cy'ubutwari kipe ishobora gutsinda mu makipe y'ibigugu i Musanze ikipe no kwitsinda ni Kigali bigusaba kwiyuha icyuya ni minota ya nyuma biragubira gusaba ingufu iyo atakaje karite nka kuri ya Rayon byagenze kuri abo bakinnyi nabo usigaranye ntibagire icyo kintu cya
efficacy donc kubijyaza amahirwe makeya mubonye umusaruro ikipe birayigora mwabonye nk'igitego ku munsi wejo abumvaga radio Rwanda turi kogezana kwizigira igitego umuntu yitwa Charles Barre yahushije ni igitego uyibaza ikipe irarakibona usigaranye na gardien umwe kuri umwe ntibibaho biriya bintu ubundi iyo bigenze kuriya ari amahirwe yabonye muri match kayatakaza vraiment je menya ngo nshobora kutaza kubona ndi nkaya ibyo rero uko byagiye byisunika byatumye Rayon Sports mu gice cya kabiri ishyuha iravuga ati noneho dukeneye amanota atatu kugira ngo turare inyuma APR inota arimwe ari ryo ririmo iriyibagirwa itangira gutakaza icyitwa balance ishyira donc Musanze barayipushije ari ku buryo babonye bakabuhusha muri bukana ba Arsene hari ahantu bagwaga abana bamwe bateni penalty musivuze sorati penalty hari ahantu Arsene yacengaga kurekura umupira vakawutsendera bakomukuraho Rayon igera hijya muri mudu yo kubona ko ya Dominique Musanze biba byo bakarisara amashoti bagiye batera umuzamu akayapangurura ukaba Rayon yabonye amakoroneri menshi ubona ko yahaze yatatse kabisa yatesheje ekipe umutwe ni byiza ariko Musanze cyo arimo kwibaramo yarabati guys twari nituza kubona uburyo bumwe nuguhita dukubita amakipe kikipe rero ifite abakinnyi nabo batari babi yakoze remplacement nziza z'abasore babiri remplacement y'umusore bita Tuyisenge Pacifique ufite dribble nyinshi wabonye ukuntu yagiye akazegereza Serumugo noneho umutoza amaze kumushyiramo sustain abona ntibihagije azanamo undi mupeti witwa yitwa Tinyimana Elisa Robiskora ari no muri under 18 ivuye muri Kenya ejo bundi bavuga izo remplacement ebyiri zakoze igitego amahirwe mwe babonye isatire ya Kase guhagara nabi kwa defense ba Rayon Sports yaba mitima ndetse na Aimable gaturuka ku ruhande kirukanka kavuye kuri 11 kinje muri box batakabona nimba guturuka mu mugongo wabo batakureba bahindura umupira ukaza wiruka wogeye tukoraho batari bawukiriyarenga ngo bawukureho abashyize mu izamu igitego kiba kiranyoye wa mugandi yari Musanze nziza yari Musanze cyane ubona ko yari Musanze ikintu ibintu byayo bituje ubona ifite uburyo kugarira neza abantu bagira ngo Rayon Sports ibonye n'amahirwe menshi urafite ukuntu bari kurinda ko Rayon Sports ibintu rero babonaga amakona bayibrokaga ntibayemerere cyane kwinjira mu rugo rw'amahina ngo bayihe amashanse menshi bayemereraga gukinira hagati ariko ntibayemerere kwinjiramo wakomeza ni Musanze navuga ko n'abakinnyi yari ifite ku munsi w'ejo n'ubwa mbere twavuga ko Musanze yari ikinye yuzuye nta mukinnyi umwe ubura yaba ufite imvura cyangwa se ushobora kugira suspension kuko abakinnyi babo bose bari bahari na Rayon zabwa ati n'ubwanjye mbonye umutoza yaninga lineup ye 11 beza bahari ndetse no kuri bench afite ibisubizo nk'ibyo yashyizemo bakaba batsinda Rayon zo ntihari yaryohewe na Musanze ye Rayon zo yaryohewe yanababaye umutima wari uri mu murunga wangabo iyo mvuga yifuza ko Musanze itsinda ariko nina kumva adashaka ko Rayon Sports itsinda kugira ngo Rayon Sports competition ikomeze iryohe kamurera akaba karimo gakeya ariko nyine nabwira ati wowe nicyo ushaka kuba wifuza ruvuga ati wenda hazi imi suspense Rayon Sports nitakaza mu gikombe champion rero nshaka gutakaza uburyohe bangi nivaho abantu bashaka no gushaka kubibuka bangi ni APR ya gushyizamo imunota 10 mu mikino nyuma ntabwo yasaba biryoshye wenda ngo batakwanga gushaka gutuma wifuza ko ikipe ya Rayon Sports itsinda ariko ibyo Musanze ntabwo yabyitayeho cyane ubwo twanatanga information kuko mwabonye insida wa Musanze yaje gutsinda reka dusoze duhita tujya kuri bari abahungu tubwire uko bihagaze Gasongo ndetse na Prince ruvuyanga ndabizi urimo urasiganwa n'amasaha ariko abanyarwanda bakunda Rayon nakundi twabigenza aka twayiganiriye pe reka tuyisozeho siwishe gahunda ndakuba nk'umuyobozi wanjye reka tuyimareyo no dusegonda duke ngo ngai nogonore bamaze kwitsinda igitego amakosa akomeye yabaye kuri Rayon Sports buri mukinyi wese buri mufana wese kandi ari ku minota 72 arakiriye iminota pe wabonye ko bahise bakira ko birangiye babyita ngo n'ugutenteboka kw'amaboko barekuye ubona ko nyine bakiriye ko nta kindi gishoboka uburyo bwa nyuma basigaranye ni uburyo umwe baje gukora bw'umusore Presser Rudasingwa ateye umupira uhonga ipoto yo hasi uvamo barawurenza uvamo kona nta bundi buryo nyuma ahubwo bakreye nyuma rero haza kuba insida baranse umupira arishaka kwataka hanyuma Gasongo akuraho umudefenseri w'ikipe ya Muhira Niseti Muhira Niseti ahita agongana na Rudasingwa Presser wa Rayon Sports haba icyo bita concussion bombi baragwa basa n'abataye ubwenge Prince Rudasingwa we byari binateye ubwoba kubera ko yabaye nkurabye kabisa nakunza abakinnyi ba Rayon Sports bahise bakora ikintu cyiza bahise bamugeraho bafata ururimi
ibyo umuntu abimenye nabandi umuntu nakora impanuka ikomeye ukabona ataye ubwenge ikintu cy'ambere ufata n'ururimi kuko umuntu atakiri gutekereza nyine ubwenge butagikora hari ukuntu ururimi rusa naho irisonga ry'ururimi rwihina urukaza rugafunga nyine hano mu muhogo aho meke aroto nabana bajyaga bakora agasa n'usubije ururimi inyuma noneho iyo ufashe ururimi bimufasha mu guhumeka nyine noneho uko kuntu nyine iyo urufashe bituma byibura umwuka usohoka nibyo bakoze nabikunze Yusefa isava kuri benshi ukarahuye ati mumufate ururimi bararufata natari yiniga nyine abasha guhumeka arinda agezwa ku bitaro atari yazanzamuka ambulance yari imwe ibyo byaneye impungenge ijyana wari umerewe nabi cyane uwasigaye nawe nyuma hitamera nabo yazanza musarahaguruka nyuma amugeje kuri bande tushe nawe amera nabi abakinyara akomeza baramwungiza kugeza ubwo vice president w'ikipe yamusanze yazanye imodoka nawe bamushyira mu modoka bamujyana ku bitaro twavuye kuri stade abantu bafite ubwoba ibyareze bitana hano wari uri kubitekereza kuko buryo ubuzima bw'abantu babiri ni kintu utabona icyo usimbuza ibyo bya kimwe kubusa n'ubundi bibaho mu mupira gutsindwa usanze itsinda icyo kimwe kubusa hakurikiyeho rero kujya kuvura abo basore noneho reka mu mwanya y'iberi atubwire abahungu bacu ko twahirutse bagiye kubitara cyane ku bitaro cyangwa bamerewe bate gira ngo rudasingwa bayisaba bamujyana na CH kuko yako byasaga naho bikomeye bayisaba bamujyana muri jance ya CH atabasha kuvuga atabasha kureba nyine ameze nk'umururi muri koma ariko nyuma yo kwitabwaho n'abaganga rwose amakuru twaraye tumenye nimugoroba nuko bamwitayeho agera aho ngo arazanzamuka aravuga rwose bari no kuvugira kuri telefone akavugisha abo mu muryango we birumvikana ntabwo arava mu bitaro ariko situation yarimo niyo yarimo ku munsi ejo yatandukanye kubera ko yagaruye ubuzima cyangwa se rudasingwa ariko mukanya rudasingwa hari umuntu umbwiye ko yasezerewe no mukubita mukanya kabisa ngo bigeze nko masaha y'ijoro babaze bati iryamire naye rabona hari ababyanditse ati iryamire ubuke ariko ubwo ushobora kuvuga ubwo ushobora kumenya ibintu byose nyine abaganga iyo wagize concussion cyangwa kuriya navuga ngo ubwonko bwawe busa naho wataye ubwenge kubera iyo mpanu kuba wakoze nyuma bagira ibintu bakubaza asi kane guteranyeho karindwi ni kangahe yoza ati ni 79 bati kabaye umuntu afite ikibazo mu bwonko ariko ibintu byose bamubaza ati zino kini zingahe ukazireba rejano ngo bati zino kiko ari 17 akaba yatukoza agashyarwa icyo gihe baravuga ati umuntu agize ikibazo ku bwonko urumva ugiye kuvurwa nyine byihariye ariko we ibibazo byose yabazwaga urumva bakoze ibipimo barareba mu bwonko ngo barareba ko nta kibazo yagize n'uno bamukoresha test yo kumubaza ibintu byose akabisubiza neza bamwe ati byamire mu gitondo wa Udasingwa ameze neza yasezerewe ku bitaro yatashye niwe nta kibazo ndetse rero nawe wabonye ko yamuhagaraho cyane bijyana n'uko yiyumvaga asa naho avati nge numva ameze neza ariko nyuma aza kugira ikibazo nk'uko yabivugaga baranamuhungiza birangira vice president amujyanye bamujyanye we hafi burya ntabwo bagiye kure basa bamujyana hari Nyarugenge ku bitaro by'akarere ka Nyarugenge bamukubita ka serumu rwose amaze ka serumu kamaze kumujyamo ahantu rero n'ukuntu yemereye aravuga ati ariko nge numva ameze neza we basaba n'umusezero iryo joro rwose ari no mu rugo ameze neza nta kibazo afite kuko abantu babonye kumbyari bimeze n'abantu babagezeho mbere warebaga ukuntu bahise bahinduka mu maso ukavuga ati ibintu birakomeye ubona ko Yusefu yaranarize kubera kwihangana guke kwe ariko aba basore uko ari babiri bameze neza ubu ngubu yego ntabwo bahita bajya mu kibuga ariko uko ikikore bameze ejo nuko bameze ubu ngubu ubuzima bwagarutse bagarutse ivure iby'umupira nuko bigenda Rayon Sports yatsinzwe kimwe ku busa aruvuyanga conclusion navuga ko Rayon Sports apeni na mukitsinze mukura bazahita basezera igikombe azaba amanota 7 ikinyuranyo apeni gifite umukino w'ikirarane n'ikipe ya Etoile de l'Est nubwo muri juru n'ebyiri ziri imbere azahita ijya gukina na Sunrise match zakurikiyeho Rayon Sports izakina na apeni mbere yo gukwaza icyitwa international break cyangwa kuriya ha match z'amakipe y'ibihugu zizamukwa gatatu mu mpera z'ukwa gatatu nge navuga ni Rayo iby'igikombe cya shampiyona vrema bareke no kubitekereza bareke no gutandaraza ngo bashyire ingufu hombi mu gihe apeli yatsinda mukura nicyo mvuga ahubwo ingufu bazabasigariye kuri ako gasquad gato niba zishyira ku gikombe cy'amahoro kitoro cyafitemo hari ingingo n'umugabo w'umuhanga muri knockout tuzagira umwanya wo kubiganira nisije ndashaka kwinjiramo nonaha tuzayisesengura nyine igikombe cy'amahoro kiri kuza ariko Rayon numva ariho yahindura igashyira imbaraga ibya shampiyona
birasa naho byarangiye cyangwa maso Rayon Sports rero ngubwo ibitsimwe kimwe kubusa n'ikipe ya Musanze hanyuma rero